Telefone murayizi. Telefone ihamagara iva ikuzimu, igahamagara umuntu uri muri Congo, niho guhamagara igihugu ku kindi. Murabizi neza ko iyo uhamagaye tuvuye uri mu Rwanda, ugahamagara umuntu w'i Burayi, amafaranga arirukanka cyane. Ariko noneho iyo uhamagaye umuntu uri mu Rwanda, n'undi ari mu Rwanda, amanita ukagenda, murabizi. Reka mwumve uburyo guhamagara uva ikuzimu ujya muri Congo ukuntu ari nko guhamagara mu gihugu kindi. Nawe ndagira ngo uze kwisekera. Reka tujye tubasuhuze rero bakunzi bacu, bakunzi b'ino TV Rwanda online. Uyu ni umwanya wo kugira ngo tujye tubageza n'utuntu tumwe na tumwe tuba dusekeje, ariko dufite n'icyo tuba twigisha. Ntacyo tubasaba ni ukudukorera subscribe niba utarabikora, ukanasharinga ku bandi bantu. Tugira n'inama hariya muri comment, wandike muti wenda gutya na gutya na gutya, turusheho kugenda tubagezaho byinshi kandi bibanyura. Stress zabaye nyinshi, tugomba kujya tuzigabanya rimwe na rimwe tunisekera. Ngo byagenze bite rero? Umugabo witwa George Bush yari perezida wo muri Amerika, ngo yarapfuye ageze ikuzimu kwa shitani. Aratebera ashakamo abantu bose baraho ngaho, ashakamo Bin Laden aramubura. Amaze kumubura biramuyobera, abaza bati Bin Laden ari hehe? Bati ntitubizi, ati wenda ntabuze ahandi yagiye cyangwa se yagiye mu ijuru. Bush ati ntibishoboka, ntabwo Bin Laden yajya mu ijuru. Naba ndi aha ngaha Bin Laden akaba yaragiye mu ijuru. Ati ngenzi ko namurimbuye, namukubise ibibombe bamuzana hano ikuzimu. Igira inama kujya kwibariza nyirubwite ari we shitani Lusuferi. Aragenda abaza shitani ati Bin Laden ko namubona aha ngaha ari hehe? Ati nyine ntawe uri aha ngaha, ntawe ndabona, tuko sinzanari. Ati kandi nzi neza ko nyine namwikubita ibibombe byamumanuye hano ikuzimu. Tiriza telefone mpamagare muri Amerika mbaburire, ati buriya asubiye muri ya misozi arimo arategura ahubwo ibindi bisasu byo kujya gutera muri Amerika. Shitani ati wakwitondura telefone iki? Ati rwose mbabarira, ndakoresha umunota umwe wonyine mbaburire atongera kugira ibintu yangiza muri Amerika rwose. Shitani ati byo ntabwo ari ikibazo, amuhaye telefone. Bush ari telefona muri Amerika arabwira ati mwitonde, mwongere muryame n'abajanja, ibitero by'iterabwoba bigiye kongera gutera, kuko Bin Laden aracyari aho ngaho, araharakomeye rwose. Arangije ahita akupa, akupye shitani itimo kwita fagitire, muza amafaranga yamwatse. Yahise amwereka ko atelefone amadolari y'Amanyamerika 10,000. Bush ati ibi ntibishoboka, ati 10,000 mpamagaye umunota umwe? Undi ati nuko ngo nta kintu mvugana nawe. Ubwo Bush nta kindi yakoze, yahise asinya sheke y'amadolari 10,000 ahita ayikubita rusuferi, shitani abika amafaranga. Ubwo bakiri aho ngaho, sinzi ukuntu nanone undi hirya yahise avuga ati ariko nanyereka telefone, baza ngo watelefonaga ninde? Elizabeth, uriya mwamikazi w'ejo bundi wapfuye w'Abongereza. Avuga ati nanjye ariko reka nayo telefone mu rugo babaze amakuru ukuntu yaba ameze, kuko ntabwo numva uburyo Ubwongereza waba uyobowe igihe ntahari. Kiriya gihungu cyanjye sinkizera buriya. Muramubona uriya mwami nyine waje hano mu Rwanda ejo bundi mu ntuza mu inama ya Commonwealth. Ubwo rero shitani nayo bamukubise telefone, arahamagaye abaza amakuru Ubwongereza uko bumeze, irondero uko hameze n'iki. We nta n'ubwo yigeze agera ku munota, yakoresheje amasegonda 47 ahita akupa. Akupye shitani imukubise fagitire, tuguye ati namara y'ubure sterling 23,000. Ese bitatu ko ntibishoboka. Ati nta n'umunota mpamagaye, ibyo 1,000 byose urumva mbigejejeho? Undi ati ntacyo mburana nawe, ishyura si wahamagaye. Abarishyuye bakiri aho ngaho mu mbuto nabo barisekeje, ati ariko nanjye reka mbaze ku bimeze, hashije kirekire rwose ntamenya amakuru yo muri Congo. Shitani ati ariko se ubu nawe urashaka kuvuga iki koko? Wowe uti mbabarira rwose, arapfuka ati mbabarira, ayo ntirize mpamagare. Abarahamagaye
murazi rero ko ngo hari ibibazo byinshi cyane urumva yabajije byamva he nanjye he abaza Kongo uko bimeze bati Kongo noneho isigaye ifite akavuyo karenze ukwemera ati Kongo iherwa kubaho wowe ukiriho uzi ko yakura vuba nyine ngo après moi c'est rocao ati rwose uko wabyivugiraga inyuma yawe ni akajagari ati burya bavuyeho hazaho uwitwa Kabila Kabila rero nta minsi yamaze twumva ngo bamukoreye kudeta asimurwa n'umuhungu we umuhungu we nawe baramurwanyije ubu nawe yavuyeho hajyaho undi nawe uriho ukaye nawe ibisasu n'ibitwaro n'iki byose birimo birirwa bitera muri Kongo ntitwamenya mpamvu tatu ubu nuko abazarwa basigaye bameze bati nabo tujye twabazarwa twasutura turi abakongomani ati nyumvira mwampinduriye igihugu akajagari ati se wa mugabo wanteye ubundi akankuraho we bimeze bite ko ntajya mubona ino ahangaha aho ndiko ntajya mubona ati hano Habyarimana ndababona bahanitira ndababona ati yewe n'uwo Kabila yo kunsimbura nawe ndamubona ati ariko hari aho ntajya mbona ati umugabo witwa Kagame wigeze kunyirukana niwe watumye mva no mu gihugu bakanyica we abahehe kuki ntumubona ahangaha bati kare Kagame agitegeka u Rwanda ahita ajya ku Rwanda se ntago ajya apfa nyuma yanjye Kabila yavuyeho hazaho n'undi Kabila hari n'undi wagiyeho nonese n'abandi bazi gutegeka u Rwanda babaho bati Kagame n'ugitegeka u Rwanda Kabila nane mumbutu biramuyobera abaza n'andi makuru ava hirya ya hino muzi iminota aje gukoresha yakoresha nk'amasaha nk'atatu atatu yose arangije nawe ara akupa telefone amaze kupa telefone shitani ti harya fagitire wewe nangahe arareba amukubita idorari rimwe kuzi idorari rimwe fagitire idorari rimwe busha ati ntibishoboka ni gute navuze umunota umwe warangiza ukancara amadorari yose Elizabeth tigiye bazaraya muri vuye sterling yose wanyatse mu gihe mu mbuto ureba amasaha yose avuze ukaba umwatse ifaranga rimwe na ku idorari rimwe shitana arabaseka cyane gutelefona uva ngaha ujya mu Bwongereza muzi ukuntu hareshya muzi amafaranga agenda gutelefona uva ngaha ujya muri Amerika uzi ukuntu hareshya ari gutelefona ahangaha ikuzimu na hano ahangaha haruguru hano muri Kongo iyo Zaire yarimo telefona ni igihugu kimwe ndavuga ngo twebwe ahantu turi kuzimu ni muri Kongo naho mwe murazana ibyo ngibyo ngayo ngo rero naho byabo yine Kongo burango ni kuzimu ashitana arabyemera iyo telefone uri kuzimu ni kimwe nta mabyi nta nyo ngaye ngoko nagira ngo rero tujye twimara stress rimwe na rimwe twisekera ku bibazo byabaye byinshi ntago twaya duhara twiruka duhanga tutagira ngo tutanaseka twongere tubisabire ikintu kimwe ni ugukora subscribe ni ugukora like ni ugukora share ni ukutugira inama ubu rero twahinduye imikorere tujye kujya tubagezaho abatumirwa bajye babagezaho ubuhamya tujye kujya tubagezaho udukuru tuba dusekeje tujye kujya n'amakuru noneho aba ariho amakuru twacu kumburiye tujye kujya tunabasesengurira ku bintu bimwe na bimwe mu minsi iri imbere tujye kubasesengurira ubundi abantu babeshya ngo iyo unyweye imiti runaka iyo uriye ibintu runaka ngo igitsina cyawe kirakura ibyo ntibazagushuke twabagiriye imuzi tubavire muzingo turaje tubabwire icyatuma igitsina cyawe gikura abagabo babeshya ngo uranywe ibi ngibi kugira ngo ubashe gutera akabariro barababeshya ikizatuma utera akabariro neza buretse turaje tukikubwire no mu biganiro byacu biri imbere reka twongere tugire tuti turabakunda cyane kandi cyane Innovative Rwanda online ni yanyu bari kumwe n'umwanyi wanyu ni Nzeyimana Evode Nzevo ciao Ciao.